kubera iki wanze kuzamusezeranya ku mugore we wa kabiri? Ninde? Pastor Claude avuga yuko wavuze kutazamusezeranya ku mugore wa kabiri. Ikibazo si ukugusezeranya, ahubwo ikibazo gihari. Pastor watandukanye n'umugore we. None hari no gutandukana n'umugore mutaranabyaranye, ahubwo ugatandukana n'umugore n'abana. Ntahiti rero wataye umugore ukarongora undi. Ntahiti wataye umugore ukarongora undi. Kandi umuntu wese wakoze divorce asenge, ukwiriye gusenga kuko cyasenya urwa mbere utabaye maso cyane asenya urwa kabiri. Utaye n'umugore nugiye kurongora n'umugore, reka mvugire ijambo ushaka nyange. Mutabazi afite ubwenge, afite ubwenge, yize mu ishuri, yarize rwose, ni umuhanga no mu ishuri. Ni ukurikirana amateka y'abantu biganye na Mutabazi, bati Mutabazi ubwenge, yari afite ubwenge kuva muri primeri ngo kuzamuka kugera arangije. Arangije kabiri. Mutabazi nk'uko abyivugira ngo ni generali, hari yo nyine nuko abyivugira ngo ni generali. Mutabazi afite impano yo kubwiriza, afite impano yo kuvuga. Nese ubu ntari mu gihugu cyo hanze, ntiyagiye mu ivuga butumwa, afite impano n'umuhamagaro. Neza sanguri no kubireba rwose, ari kubwiriza no mu cyongereza. None se atabwiriza ntakizi? Ntakizi, arakiza, arakindusha. Ntabwo navuga nk'icya Mutabazi. Mutabazi ntabwo ahisha. Wabonye ko nitike y'indege yayiguze ayizana ku ikote kugira ngo abereke niko ateye niyo maraso. Ariko nge naguze tike y'indege nta n'uwabimenya ko nayiguze. Kubera iki? Nge niko nteye. We rero kabisa ni murebe Imana dore tike y'indege nk'iyi. Wabonye umunsi Imana yamuhaga benze yakoze ikiganiro uko ntacyo ayifite. Ayifite buraye. Ariko wakoze kiriya kiganiro abantu bantera amabuye. Oh yeah, kasi episode niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane. Wherever you are, twizere ko umeze neza. Nimba utameze neza, nkwifurije kwihangana no gukomera. Weekend nziza ku bamaze kugera muri weekend, umunsi mwiza kubataragera muri weekend, ibihe byiza cyane ku muntu wese ukunda kana kurikira ibiganiro byacu, kibuka no kubisangiza n'abandi. Murabibona uyu munsi twagiye gusura Aposo, ni muri weekend nyine, yambaye nk'umuntu uri muri weekend, arasa neza cyane vraiment, ku nkweto nziza, arasa nyine nk'umuntu uri muri weekend kandi w'umushumba. Hari ukuntu nyine abashumba aba yabyoroheje bikanga koroha cyane kubera ko ari umushumba, ariko ukanga ukabibona nyine ko yambaye nk'umuntu uri muri weekend. Niwe tugiye kuganira bimwe ibintu kimwe bibiri bitatu. Hari ibintu bimaze iminsi bimuvugwaho, hari n'ibindi bimaze iminsi bivugwa hirya no hino mu murimo w'Imana, hari n'ibindi bimaze iminsi bivugwa biba bikeneye umuntu uvuga ariko ijyana, cyangwa se umuntu ukunzwe n'abantu benshi cyane, kugira ngo nawe bumve icyo abitekerezaho. Niwe tugiye kuganira kuri uyu munsi wa none. Twamusuye na none. Ikaze na none Aposo. Ikaze. Meze neza. Turashimira Imana. Weekend nziza. Weekend nziza cyane nawe. Amakuru. Amakuru ni meza. No muri weekend. Ndigira ibindi dig. Kubaho ni nona. Kwigirira icyizere ni nona. Gukira ni nona. No guhindura imyumvire. Ukumva ko iminsi idahwana. Ushobora guhindura muri weekend, ugafata umugore n'abana mukaganira, mukajya ahantu mugasangira, hanyuma ugashima Imana mugasura imiryango, kuko ukanaruhuka mukanareba ibyangiritse mu rugo, kubera ko abantu bamaze iminsi mu cyumweru mu mirimo itandukanye, yabo ya company, ya leta n'iyindi. Reka twifurize abantu weekend nziza, batwumva abari muri diaspora, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, abanyarwanda bene wacu n'abanyamakuru muri rusange, n'abashumba muri rusange, tubabwire ngo weekend nziza. I dig the mini dig. Kwigirira icyizere no kwiyubaka ninona. Iyo niyo weekend yawe. Ni weekend yawe n'ukubiteye. Nuvango nuwo mwanya ububonye wo kuganira n'umuryango. N'umuryango, kuganira n'umuryango, gutemberana n'abana tugasangira, kwicirana na madamu tudatekereza iby'ubuzima bwa buri munsi, tuganira twishimana. Utubazo tuba twarabaye aho yagiye yumva bakuvuga ibintu byinshi cyane, akubaza tese. Yuri umugore wa fande uba urafande nawe. Yuri umugore wa generali kamemu nawe ufite umwuka wa generali. Yuri umugore wa bishop rero nawe uri bishop. Uri umugore wa aposto nawe uri intumwa. Ugomba kuba hari level Imana yakugejejemo yo kutumva ibivugwa, ahubwo ureba ibiri gukoreka
mu kazi k'Imana no mu kazi gasanzwe kandi umudamu wanjye we ni mushumba ni rivera pasteri urumva rero kandi ubishoboye unabizi neza ntabwo rero ibyo bitekerezaho afite ishyaka ry'umurimo w'Imana nahabwe umugisha hari weekend nziza nawe tukiri kuri cyo ngicyo nawe yahabwe umugisha reka mitemera kuri iki ngiki umupasteri Claude yaragira ati yongwe nawe urugo rushobora kuba rugiye kumunanira nagiye mbona muri comment bavuga ati se kumutega iminsi wa ufite uyu makuru nagiye mbona bati Claude atangiye gushyira hanze amwe mu mabanga akomeye ya yongwe no nawe urugo rugiye kumunanira arashaka gushaka undi mugore ndibaza wowe na Claude byongeye kugenda bite ko nawe ndi kurana bavuga ati harongeye harahiye byongeye kugenda gute ko Claude yagarutse agaragaza yuko urumwe urishongora urumwiyemezi aho kugira ngo ukore umurimo w'Imana wishongora ku bantu waramuhemukiye nubwo atagiye yerura neza cyane uko wamuhemukiye byongeye kugenda gute reka mere kuri cyo Claude ni uwese eh hariho ba Claude benshi hari nabo mfite mu rusengero hari nabo nabatije Claude ubaho ku mukozi w'Imana ni uwe ni pastor niba ari wa wundi wa wundi pastor Claude niba ari wa wundi nibitari byo yabivuga ndikumuze niba ari wa wundi nibitari byo yabivuga ibyo babyita kwanduranya cyangwa kwendereza ariko niba ari wa wundi nibitari byo yabivuga afite impamvu zibimutera nizihubwo niwe ubwiwe wazimenya ariko hari ibintu byananiye hari abantu bananiwe bari muri bibiliya usanga abantu ari bo bigiraho ngo niba Samusoni yararongoye Delila yajya kubwiriza akerekana ko abantu bose bakwiriye kurongora Delila hanyuma higa kakwereka ngo niba Salomo yarashatse abagore igihumbi n'umwe nubwo byamugoye cyane ngo nanjye nkwiye igihumbi n'umwe akakwereka hariho rwose ariko njya numva amazina y'abana hano mu gihugu ntabwo ndigira numva umuntu wise umwana we Goliyati babita Dawudi bakabita kwizera bakita Aburahamu ariko sinigira numva umuntu umwana witwa Goliyati wenda yaboneka ariko nibakije ntabwo rero kuba umuntu yatsinzwe agomba kumva ko n'abandi bose ari abatsinzwe bashobora gutsinda nge ndi umuneshi ndi umunyembaraga ndi umunyamasengesho ndi umwami mu bwami kwa data ntabwo rero abantu bagukundira kutajya uca ku ruhande ya posi uvugisha ukuri uwatsinzwe ninde ninde watsinzwe uwatsinzwe umuntu amenya ko urugo rwanjye rwasenyuka gute atararwubatse kamimu umuntu amenya ko nshobora gutandukana n'umugore gute atabonye dosiye muri polisi tuburana umugore wanjye ni umushumba nanjye ndi umushumba ankunda cyane nanjye mukunda cyane dufitanye abana batanu umukobwa wacu turi kwitegura abakwe n'abakazana umukobwa wacu yujuje imyaka 17 kumva ni umukobwa w'inkumi mene urwo rugo umugore wa rutuwo yaba arinde ntawe ntabwo umbwiye nyine we nta mugore wa rutu we yaratsinzwe inde Claude Pastor Claude none kandi ariko nawe umugore ngo yari umukozi w'Imana nawe byamubayeho gutsindwa ni iki se uye tugiye mu miryango bwo no gutandukana n'uwo mwashakaga reka nsoze icyo ntabwo ari ibyo abantu bakwiriye gutekereza ahubwo dusengera ingo zikomeze Paulo avuga ngo munyigire ahubwo abantu bafite ingo zifite ibibazo nibigire kurwaharira Imana Joseph na muka Kalisa Bibiane n'izindi ngo z'abashumba zimeze neza n'uso umuntu watandukanye n'umugore twamwigiraho iki si igisubizo cyumvikana ye ntandukanye n'umugore wanjye tugatandukane tugakora divorce ngata abana batanu ubwo naba nanataye bibiliya amusiriyas naba nanataye bibiliya naba natanywe navuye mu murongo wa bibiliya ega ubutumwa hari uko bibiliya ivuga
Pawulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa Timoteyo avuga inshingano z'umwe episkopi aravuga ngo agomba kuba ari umugabo uzi kuyobora urugo rwe Pawulo yandikira Timoteyo agomba umupasteri umwe episkopi agomba kuba ari umugabo ukeretse ahubwo no kuba umuntu yaba pasteri wumvise yarakoze divorce cyangwa arashatse abagore babiri batatu bibiliya nta nubwo yemera ko umusore aba pasteri cyangwa umukobwa abantu bijwe indimi bibiliya bango agomba kuba ari umugabo ntabwo agomba kuba ari umusore ntabwo agomba kuba ari umukobwa kabiri udahindutse vuba ntabwo umuntu akizwa mu gitondo kuko yahanuye kuko yateye haleluya zirindwe ngo bamuhe ubupastor adahindutse vuba amaze igihe akijijwe azi ibyanditswe byera atadwa imirongo muri bibiliya azi ibyanditswe byera gatatu azi kuyobora urugo rwe kuyobora urugo urabyumva kuyobora urugo abanye neza n'umugore we abana be bafite discipline azi kuyobora urugo rwe atari umudevoruse atari umuntu wo mu muhanda pa kane akunda gucumbikira abashyitsi tuba ngo afite n'urukundo rwo gukunda intama z'Imana kandi akavuga ngo atari interenganya na magambo Paulo yandikiye Timoteyo mu nshingano za episkopi shinge ibintu rero uburere ibintu byose abantu barabyoroshya ha kimwe muri byo kimwe nibutsinzwe ukumva ko nundatsindwa cyangwa se bibiri ega bibiliya ni inyanja tubwire abatwumva mu kigano bibiliya ni inyanja umuntu wese ashobora gushaka gace kumurongo yuririra akakubaka ni nako amadini usanga ateye umwe akakubwira ati nudakora ibintu uzajya mu ijuru undi ntutizera ibintu uzajya mu ijuru hari umurongo wanditse muri yubu niba ari gatanu gatandatu urabangwa ibyaha byawe ngo ntacyo bitwaye imana ngo gukiranuka kwawe ntacyo kwayimarira ngo no gukiranirwa kwawe ntacyo kwayimarira wabyo ngo mbese ibibi byawe byatwara iki imana umuntu agafatira ijambo akaryubakira hitorero cyangwa akaribwiriza ashishikariza abantu gukora ibyaha ariko muri bibiliya havuzemo abantu benshi sibyo iri ni ijambo birudadi yabwiye yubu kandi ukurikiye imvugo za birudadi ntabwo ari ni imvugo yamubwiye amubwira ati hakana imana wipfire imana ntikuze ikuze ntiwarwara ibishuti indogobe ntibazitwara abana ntibyagenda gute umuntu akubakira kuri iryo jambo kuki kuri bibiliya tutakwigira ku ntwari zanesheje urugamba kandi zitwaye neza umuntu akavuga ati yewe nzaba ikigwari ega bibiliya irimo n'ibigwari bibiliya ivuga abagabo b'ibigoryi bagambaniye yesu ibyo ni ibigwari birimo ivuga abantu babi harimo bahabu na ba Yezebeli nabo banditse muri bibiliya bivuga mw'intwari ivuga mw'abanyembaraga ba Eliya ivuga mw'abantu bamva mw'abantu bihanganye barinda isezerano bakomeza agakiza nka ba Yosefu kuki umuntu yakumva se yashaka intwari akajyari akabwiriza akerekana ngo naka wabaye ikigwari muri bibiliya ugashishikariza abantu umuntu ashobora kuba yakora ibintu akabikora ariko ntabwo bibirijwe indimi niha bya bindi dukora ikiganiro umuntu agaca agace gatoya noneho yakata agace gato mu kiganiro kakaba ariko gahitinga ariko hari ibindi byabanjwe kuvuga ntabwo rero ibyo sinzi niba icyo mvuze ngisobanura muri ibyo bintu byose umbwiye byo kugira ngo umuntu abe umukozi w'Imana cyangwa se umupasteri cyangwa se umushumba iyo habuzemo kimwe ntabwo umuntu aba akiri umushumba inde iyo habuzemo kimwe ukwambuye kimwe iyo satana akwambuye kimwe akwambura n'ikindi
Bivuze ngo ubwo rero nkurikije ibyo nsobanuriye Pastor Claude yabatari Pastor. Ntabwo ndikubwira Pastor Claude. Ngewe ndavuga ni urugero ntanze nyine. Ndikwigisha bibiri. Ngewe ndikuvuga nyine ndikuvuga. Si Pastor Claude ndikuvuga. Ndikuvuga umuntu wari uko bibiri yivuga. Ndikuvuga nyine nanjye. Reka tuvuge nyine ku muntu nyine wa gukomojo nawe. Oya vuga ku ntabwo ndikubwiriza umuntu. Ndi gutanga inyigisho ku muntu wese uzumva ikiganiro. None se kubira ikibanze kuzamusezeranya ku mugore wa kabiri. Ninde? Pastor Claude avuga yuko wavuze kutazamusezeranya ku mugore wa kabiri. Ariko nta nubwo ni je navuze ko ntabwo umuntu je w'umuco wiwacu mu rusengero. Iyo umuntu agiye gusezerana. Ndabara mwitorero mu bakristo nyoboye. Iyo umuntu agiye gusaba gusezerana ntabwo ategeka ngo ni nako uzamusezeranya. No. Iyo umuntu agiye gusezerana ntategeka ko uzamusezerana. Wowe wuzuza ibisabwa kugira ngo usezerane. Hanyuma umushumba wa paruwase cyangwa umushumba mukuru akagenura ibukusezeranye. Kuko isezerano ntirikomera ari uko wasezeranijwe n'uwushaka. Isezerano rikomera ari uko wasezeranye imbere y'Imana. Imbere y'Imana. Mu bisabwa rero kugira ngo umuntu asezerane icyambere. Tugomba kureba ko yujuje ibisabwa. Ibisabwa ni ukubona testation z'uko atigeze asezerana. Ni ukureba ko mu mategeko yasezeranye ya leta mu murenge muri civile. Twebwe rero mu rusengero tunareba ko bibiri ibyemera. Irabyemera se? Iki? Bibiliya. Yemera gute? Ko umuntu ashobora kubera atandukanye n'umugore wa mbere akaza agasezerana n'uwa kabiri. Umuntu natandukana n'umugore basezeranye imbere y'Imana mu rusengero. Agenda bigishubazi yibane mu buzima bwe bw'iteka. Umugore nawe agenda bigishubazi yibane mu buzima bw'iteka. Bibirikana bango numufata usambana mutandukana. Nimutandukana nabwo ugenda uture kimisagara na waturiremera. Ngo nurongora undi uzaba ukoze icyaha. Nawe narongorwa n'undi mugabo azaba akoze icyaha. Ariko kubwira abantu ibyaha, ibyaha barabyoroheje nyine akubwiye ati nta cyaha kitababarirwa. Ndarongora nta cyaha kitababarirwa. Ndakora ibi nta cyaha kitababarirwa. Ega reka nkubwire hari ibintu mu Kristo yakora. Sibyo? Wenda ukaba wabigoragoza kuko ari umukristo. Ariko mu gipastoro ni ukwica ubutumwa. Kubera ko ari umushumba hari nta mashumbi. Kuko ushumbye ntabwo. Ariko nibyo. Umukristo wanze no gukora ibyo. Yajya ahandi bakabimukorera kuko abashumba ntibanganya imyumvire. Hari abapasitori babikora, hari n'abashumba babikoze. Nese umushumba wasezeranye kabiri, kumubwira ngo agusezeranye bwa kabiri, ni nko kunywa icyayi. None hari n'umushumba rero utarasezeranye bwa kabiri, agwa ati to. Ati Yesu yarapfuye ibintu byaroroshye, kama mbaya, ngwino ngusezeranye. Ariko hari n'abandi bakibitsi banga ry'agakiza, yakubwira ati singusezeranye. Ariko amatoro yarabyoroheje ahantu hose barasezeranya rwose n'uwo ntazabura abamusezeranya. Ntabwo yabura umusezeranya. Ntatuze ntiyabura umuse. Mu gihugu kirimo abashumba baburu gusezeranya. Yamai. Ariko misengera akabazo k'amasuku. Ni waburu gusezeranya kuko turi mu minsi ya nyuma. Abantu nyine bakora ibyo bishakiye bitajyanye na bibiliya. Ikibazo si uku gusezeranya ahubwo ikibazo gihari. Pastor watandukanye n'umugore we. None hari no gutandukana n'umugore mutaranabyaranye. Ahubwo ugatandukana n'umugore n'abana. Umugore n'abana bakajya iburasirazuba nawe ukajya iburengerazuba. Nyuma yaho ugashaka undi mugore. Ariko uzi kwambara. Uzi indahiro y'abantu basezeranye imbere y'Imana. Uzamuye ikiganza. Ngo ngiye harera Imana Joseph nsezeranye na Mukakarisa Bibiani ni ko umugore wanjye yitwa. Ko tuzabana karamata. Dukurikije itegeko ry'Imana. Tubyaye cyangwa tutabyaye. Mu rupfu cyangwa mu rupfu. Sinzigera nifuza abandi bagore. Kugeza igihe tuzatandukanwa n'upfu cyangwa Yesu agarutse kutujyana. Pastor akagufata mu kiganza nawe akamufata mu kiganza. Ngo mbihamije mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera.
uhagaze imbere y'itorero imbere y'Imana warangiza warangiza mukanyu kabyibagirwa bira biravanga umugore nago kubita uzihangana umugore nago ucinya umuzihangane umugore narara nahaguruka kagusenya uzihangane bibiri itegeka kwihangana kuba rero umuntu yatsindwa ni yihangane reka mvuge ngo nabyo bibako ariko siko bibirivuga ariko wamagana imisengera akabazo kamaseko wowe nka yongwe wasezeranya umukobwa wabyariye wabo abonye undi mugabo akaba giye gushakana n'undi mugabo atari wo babyaranye deka nkubwiza ukuri giye umuntu niyo ya umukobwa aje atwita inda y'amezi umunani abura icyumweru abyara ari kumwe n'uwayimuteye atari uwayimuteye oya ari kumwe n'uwayimuteye cyangwa se akagirirwa imuhwe n'undi musore akamubwira ati baguteye inda barakwanga ariko ufite imyaka ufite amezi arindwi umunani ndashaka sinkene ndashaka nitaye kumubabaro wawe ndashaka kugira ngo usezeranye ahubwo nabagurira n'amajyambere nabashyigikira kamemu uzi kugira ngo umuntu agutere inda afata icyemezo cyo kugutwara utwite abo bantu utabasezeranije n'amatorero atabasezeranye arahimuka kabiri uzi umuntu twita akabona undi muntu uvuga ati genda gutwaye nubwo atari je waguteye inda kandi ndanakujyana imbere y'Imana ngo usabire umugisha ibyo nabikora nabikora kubera iki abantu baguye mu cyaha barihana niyo tugiye kugigaburugira Paul yavuze ngo umuntu najya kunywa ku gikombe cy'umwami no kurya ku mubiri w'umwami abanze yisuzuma mbere yo kubasezerana barihanye baraje kundi abamu mushinga ndabasengera barihana bamaze kwihana banaguma gukundana havati nibura woye kubyarira iwanyu ngwino nguseze icyaha twakiguyemo ariko ni muze mbasezeranye nukura ahubwo mfite ubushobozi n'imodoka nabahi yange bakayigenda nabaki abo bantu bakwiye gushyigikirwa ntibakwiri kwirukana nubwo hari amatorero abirukana ngo ni ikizira ngo ni ngo nubukwe buhumanye oya ntabwo ari byo iyo ni imyumvire y'idini mu mwuka nabashyigikira ariko ibyo bitandukanye napa noneho ibyo bitandukanye no kuburi pastor urabwiye abantu ko basezerana rimwe na ugasezerana uri ku ruhimbi uri ku ruhimbi uri ku gatute uri ku gatute reka reka nkubwize ukuri reka nkubwire ubu nubona hari ibintu gye nshobora gukora abakristo babona nabikoze bati kabisa bati bintu apotere yongwe na wakora senga imana na confidence ze ati nange ndabikora amavuta yasuzwe ku mutwe wa Roni aramanuka no ku misozo y'imyenda Paul avago mu nyigiro kuko nange nigira kubatubanjirije kubatubanjirije mu nyigiro kuko nange nigira kubatubanjirije hari ibintu rero abakristo bashobora kutwigira jewe numva aba pastor bose ni bafata icyemezo cyo gushaka abagore ba kabiri tuzaba turi kwereka abakristo bose ko mu kristo wese abifitiye uburenganzira kuko 75% yingo harimo ibibazo mvuga iki 75% mu bushakashatsi bukorwa mu ngo harimo ibibazo abagore n'abagabo babana na biterwa n'iki biterwa nyine n'ibibazo bitandukanye by'imibanire kuki ubu ngo bari bwo umubare uzamuka cyane ibibazo biri mu ngo ibibazo biri mu ngo nyine na leta urabona ko yashyize imbaraga mu bintu bijyanye n'ibibazo biri mu ngo bavuga ngo haramutse habaye amakimbirane hari amatsinda mu isibo ashinzwe kureba ibibazo ingo zirimo amakimbirane kubera iki nyine ubu ngo bari bwo turi mu minsi ya nyuma kubera nuko turi mu minsi ya nyuma y'imeruka satani atishimira umuryango kandi mu muryango niho ha Imana yatangiye mu ngo bya Edeni itangira yatangiye umuryango no mwisi rero abantu ni umuryango iyi imiryango yangiritse iterambere ry'igihugu rirahagarara itororo rirasenyuka mu bibazo aba bantu abana barahungabana abana bagakurana ibikomere satani rero kugira imiryango ntabwo rero mu miryango no muri leta ubu ngubu ujya gutandukana n'umugore muri leta bakabanza ntabwo umuntu ajya gusaba divorce bakubwire gusase mu gitondo bayiguhe baguha amezi atandatu bakaguya ngo ni mugende muwanze muganire mubitekerezeho
ndese hari ni manza zidacirwa mu masare muri sare gutya open ahantu hose bahari bakabajyana mu mabiro bakabanza bakabaganiza muri sare noya bakwi ati ni mwihangane mata ihanganira umugabo ah mufite abana mugabo ihanganira umugore mufite abana ari mwisi muri gahunda za leta noneho mu nzu y'Imana rero umuntu aze atu umugore kuwa mbere bamusezeranye nundi kabiri pastor none hatu umugore najya kurongora yumve ko ari ibintu biri fieri abihindura ibintu biri fieri ni fieri uzi fieri cyari cyo ni ibintu byo kurata byo kuvuga byo kude byo gukorera design byo gushakira namagambo aryoshye n'imirongo y'abantu bagiye bananirwaho muri bibiliya ushishikariza abantu reka mvugira ijambo ushaka nyange iyo umuntu acuruza forode iyo umuntu acuruza forode sawa forode uri kuyumva iyo umuntu acuruza forode forode ni ubucuruzi butemewe n'amategeko agacuruza forode ntabwo agenda bago mfite forode uyipusika ahantu ukayitwara nijoro ukaza kwigeza ku mukiriye devoruse rero ni forode no devoruse ni forode ntabimana ibyeri byongeye ku mupasteri nibireke ku muntu wari we wese wasezeranye imbere y'Imana muri leta itegeko rirabyemera mu rusengero devoruse ni forode nta muntu ukwiye kwirata rero kuko yakoze devoruse ariko hari icyo bibiri ivuga ngo wambaye umwambaro w'urugamba ntakirate nk'uwambaye atabarutse nta wishimira ko urugo rwe rusenyuka rwasenyuka ariko rwanasenyutse wababara ese umushumba ubu muntu kuri iki kiganiro none ahangaha ari umushumba nawe ari umushumba cyangwa se ari undi muntu w'umupasterano runaka akaba urugo rwe rwarasenyutse ubushyigikiye yuko mu by'ukuri yamara indi myaka umushumba wari we wese reka twe gukoresha amazina umushumba wari wese urugo rwe rwasenyutse ngo nshyigikiye ko mu by'ukuri ubu yaguma wenyine ubundi buzima bwe bwose busigaye nta muntu murare ruhande mu by'ukuri dushake vino cyangwa ikaramu tugira imirongo dushe dusiba muri bibiliya hanyuma twoye kuyibwiriza se kugira ngo tunezeze abashumba umushumba ni umuntu wigisha abantu kwihangana akwiye kwihangana umushumba agomba kurinda sibyo perezida wa repubulika arinda itegeko nshinga ry'igihugu se cyarahirira umushumba nawe arinda arinda bibiliya yera nk'indahiro kuko indahiro yahiye zishingiye muri bibiliya yera ubuse turamutse ubuse jenoside yakorewe abatutsi muri 94 sibyo nta bantu nta muntu wapfakaye ufite umwana umwe cyangwa ufite abana batanu akavuga ati kubwo kurinda ubuhamya bwanjye kubwo kurinda ubuhamya bwanjye no kurinda abana banjye nzahagarana n'abana banjye ntabwo nzaba indaya nta nubwo nziyandarika nzarera abana banjye bakure ubuse nta muntu w'umupfakazi dufite muri iki gihugu hepfo baze gukora komantere bamaze imyaka 327 bapfakaye muri jenoside yakorewe abatutsi b'abakristo batigeze bagwa mu cyaha cyo gusambana incike za jenoside niko bavuga sibyo zitigeze zikora icyaha cyo gusambana ubusa uyu nguyu yahagaze imbere yawe umunsi azahagara imbere ya Yesu muzahiga none akaba yaranabishoboye atari pasiteri akaba yaranabishoboye atari n'umudiyakoni noneho hari n'ababishoboye batanakijijwe nakiriye mu minsi ishize umudamu aje kumusengera arambwira ati nsengera ati umubiri ati nsengera mushumba n'ibikabyo byinshi ati maze igihe kinini narifashe narihanganye ati imyaka ibaye byinshi ati ubusambanye naraburetse narihanganye ati noneho byananiye ntumaze igihe kingana iki ubiretse wihanganye byakunani ngo amaze amezi atatu ati maze amezi atatu nifashe noneho byananiye numva nyine ari umuntu ndabwira nti mada umaze amezi atatu nahubwo reka mwirukane mwabo badayimoni bagufashe ubundi rero nta bindi by'amarangamutima wazana muri deforuse wumvise tubwire abatwumva nujya no guhaguruka utegura inama ibintu byo kushyigikira deforuse abantu bafite ingo barakurwanya nanjye ndakurwanya n'abashumba batarangirika barakurwanya wagenda ukabikora
abantu bakicuza tuva kuri iki cyo mu ngo umushumba hari umuntu ushora kuba kuri iki kiganiro nawe mu rugo bitameze neza yaba ari umugabo cyangwa ari umugore yaba ari umushumba cyangwa atari umushumba uramugenera ijambo cyo arihangana arihangana ariko nari ntarashirwa ibyo nari ndi kuvuga sindashirwa sindashirwa nukuri amahana ahubwo yaraje mu gihugu nibahaguruke basenge banyamasengesho dusengana mu ruhengera bo dusengana gikongora bo dusengana mu misozi babandi imana yahaye umutwaro wo gusengera itorero ry'Imana nibahaguruke basenge shuti yanjye birababaje kumva umugore ahaguruka gatabana batatu bane batanu mu rugo akabasigira umugabo Uwunda abana nabo umugore. Umugore agahaguruka agasiga abana umwe babiri batatu bane batanu akabasigira umugabo. Mu kwezi kumwe mu minsi 30 kumbago yarongowe n'undi mugabo. Kandi pastor umuzimu ufite ubwenge akajya mu rusengero rwo yamusezeranije. Hari ibindi abantu bitwaza nabyo mbivuga. Ngo umuntu ngo kuba ngo ntabwo mwasezeranye imbere y'Imana. Mu rusengero ariko ubundi sezano riruta kubana n'umuntu ari inkumi mukabyarana umwe mukabyarana kabiri mukabyarana gatatu mukabyarana kane mukabyarana gatanu abana basa nawe wa mugabo we ugafata decision yo kurongora undi ngo umuntu ni mwasezeranye hari sezano ryo mu rusengero ariko hari ni sezano ryo mu rukundo ryo mu mutima isezano ryo mu rukundo isezano ryo mu maraso umugore mwabyaranye gatanu mutaye gutukajya kurongora undi ese urongora ni marayika reka mwira bari gukora divorce mbabwire utaye n'umugore n'ugiye kurongora n'umugore nkubwire ijambo ryanejeje umbi ijambo rikomeye muri mariage civile bavuga reba hano kandi uzasezerana bazakwigisha amategeko muri cya gitabo cy'amategeko giye gusezerana muri civil bakubwire ngo dusezeranye abadafitanye isano iryo jambo waryumvise ngo dusezeranye abadafitanye bivuga ngo uriya muntu avuye muri kamere ni umuntu ufite kamere y'umuryango avuyemo nawe uri umuntu ufite kamere y'umuryango avuyemo nta sano mufitanye ni umugore nawe uri umugabo ibyo wabyumvise ni umugore nawe uri umugabo bashaka kuvuga icyaho baba bakwereka yuko umuntu mugiye gusezerana ari umuntu uvuye mu wundi muryango nawe kuvuye mu wundi muryango ko mugomba koroherana hari umwami mwisiraheli abantu bamugira inama bamwe ati we wica abasaza bose ndumva ari mu gitabo cy'ingoma ati abasaza bose bashyire ku gitu bice usigaza abajeni ariko ibyabayeho reka ngarukira ngo wakubitwaga inkoni zirindwi zabaye mirongo irindwi kuko habuze inama reka nkubwize ukuri urugo rwubakwa n'amagambo abiri mbabarira ndakubabariye urugo rwubakwa n'irindi jambo koroherana ukorohera umugore nawe akakoroherana byanze bikunze ushobora kuyobora kampani ikomeye wagera aho muri kampani abantu bakikanga wayobora batayo y'abasirikare 600 cyangwa 800 bakaguterera amasaroti wakwinjira bakikanga bakavuga ati koko afanda afande ariko nugera mu rugo uraza koroha kuko umugore wawe nawe nafande yuri generali n'umugore wa generali yuri pastor nawe bari pastor yuri miliyoneri nawe ari miliyoneri harumu perezida ukomeye na niriwe mvuga izina muri iki gihugu ko muri iki gihugu hano muri Afrika ntabwo ari muri iki gihugu wabivuze hano muri Afrika harumwe mu perezida babaturanye nkeka ashobora kuba ari we wabivuze yaravuze ngo inyamaswa ikomeye ni iyihe ikaze yashaka kwerekana ko umugore akaze utamufatiraho ibyemezo utamuturaho ibintu byose utamukanga icyo waba uri cyo cyose ibyo uri kubyumva bigaragara ngo umudamu nuwo kubahwa n'ubworoherane iyo ngeze mu rugo nkasanga umugore wanjye ibintu byahindutse mageze nkasanga yazamutse ndamanuka nanjye iyo manutse
iyo nzamutse aramanuka bikaranye mbwiye nti mbabarira sheri nange mbabarira sheri ntahiti rero wataye umugore ukarongora undi ntahiti wataye umugore ukarongora undi kandi umuntu wese wakoze divorce asenge ukwiriye gusenga kuko cyasenya urwa mbere utabaye maso cyane asenya urwa kabiri cyane hari ngo zisenyuka kubera karande ugasanga se yakoze divorce na sekuru yakoze divorce ni wabo wakoze divorce gere mu muryango w'iwacu uwo mvukamo mu muryango w'iwacu nta muntu n'umwe urakora divorce kuvisi yabaho icyo mvuza cyumvikanye ntabwo ari gere ruzabo wa mbere iwacu haba abadayimoni batandukanye ariko mu muryango w'iwacu nta muntu n'umwe urakora divorce haba bahe nta n'umuntu urashaka umugore wa kabiri haba bahe banza unyumve mu muryango w'iwacu nta urakora divorce nta n'urashaka umugore wa kabiri binywera inzoga binywera itabi bikora ibintu bitandukanye ari bakora ubuko niko ashatse umugore wumvise ashatse umugore ni mirere na mirere nubwo umugore yagusuka hamazi urara niteka niteka nibashaka abagore babiri nta wigeze uhaba mu muryango w'iwacu kandi turi imiryango y'abantu benshi nubwo bamwe nyine ibihe byagiye bitandukana sibyo ariko hari n'imiryango rero ushaka ugasanga so yakoze divorce nawe urayikoze iwanyu barongora kabiri barongora gatatu nuhagera rero nawe nubwo waza ukubaha umugabo bishobora kukubaho iyo miryango rero mbere y'uko irongora bakwiriye kunshaka nk'abakorera deliverance mu izina rya Yesu bakaboka tuva kuri iki urageze neza cyane usoreje ku jambo ryiza ubwo hagataho ngaho nagira ngo nibaze nyine donc abantu bari bongeye kuvuga isi ntambara yongo na Pastor Claude yongeye kuvuga gute nagira ngo numve nawe icyo bitekerezaho tukiva kuri icyo ngikiriza ntayihari ntayihari washaka kurwana nanjye azarwane na bibiliya cyangwa azavuguruze Pawulo nta ntambara ihari umuntu wese ansabye ubufasha nariba ko bukeneye yego urusoreje ku ijambo ryiza rya deliverance mita nibuka yuko Apotre Mutabazi nawe ni umukozi w'Imana mugenzi wawe ya twakoze ikiganiro mu minsi yashize ari kwerekeza mu gihugu ntago yaravuze igihugu agiyemo arangije aravuga abantu bamwe nagiye mbona bagiye bavuga ati ntahagiye ubwo agiye kugenda yihishe iwabo yihishe mu hamwe n'umugore we aze yiryamira i Kigali ati mu gitondo turamubona ku yindi televiziyo Mutabazi ntaho yajya Mutabazi ni umunyamadega ntiyasohoka mu gihugu nta muntu w'umugabo wo kuzana itike y'indege ku kiganiro reka mpere kuri aho ngaho nawe ndabizi ikiganiro warakibonye ukimara kubona ikiganiro Apotre Mutabazi abasezera aravuga ati ngiye gukora umurimo w'Imana watekereje iki Apotre ntutubeshye njyewe natekereje ko ari mu muhamagaro wiwe nk'intumwa ega Mutabazi buriya nubwo wenda abantu bakora komantiri kubyo avuga bakabivugaho ukundi Mutabazi na aposto ni intumwa na aposto kabiri Mutabazi muri we harimo ibintu byinshi by'Imana harimo ibintu byinshi by'Imana afite impano n'umuhamagaro gatatu Mutabazi rwose buriya mu bantu bagira ishyaka agira ishyaka ryiza agira ishyaka Mutabazi muhuye uri umukozi w'Imana usa nabi yaguha n'ikote yambaye Mutabazi muhuye ushonje muhuye amafaranga afite mu mufuka nk'uko abyivugira murayajya mukayamara je Mutabazi bwa mbere mubona namubonye iwacu twakoze ikiganiro n'iyobokamana ahamagawe na Jowiri ariko ageze iwacu yahise adukorera agatendo yahise ahamagara madamu ati madamu kandi twari dutetse ata amafaranga mfite naya ata abantu hitu basongera ubugari ati tugura inyama ubwo amafaranga ntiyarebye ko ari mu rugo ruri mu imodoka rurimo n'ibintu byose ahubwo yahise ata amafaranga mfite naya ati jyewe ngeze muri urugo nkabona umukozi w'Imana Joseph uburyo Imana yamuhaye umugisha ati nshaka gutanga ituro yari afite amafaranga atarengeje ibihumbi icumi afata bitanu ati iri ni ituro nshyize ku birenge by'intumwa ari giye kugira ngo Imana imuzamure ati ibi bitanu wabiguramo ikiro cy'inyama hanyuma ugasongera abanyamakuru baje mu rugo ubugari ntiyari azi ko inyama zidahari muri firigo cyangwa mu gikoni
Madame agerageza atura yafata byanze bikunze. Ni madame nti wikwanga ituro umukozi w'Imana atanze. Mutabaza afite impano yo gutanga. Uzangisha impaka azace mu bantu. Mutabaza afite ishyaka abakozi b'Imana yumviza inzu ziri muri Kigali zose ndende yazigabira abakozi b'Imana. Kuko akunda ko abakozi b'Imana babaho. Ni nayo mpamvu ati nimugurisha amasambu muzane. Mutabazi ntabwo ahisha. Wabonye ko nitike y'indege yayiguze ayizana ku ikoti kugira ngo abereke niko ateye niyo maraso ariko nge naguze tike y'indege nta nuwabimenya ko nayiguze kubera iki nge niko nteye we rero kabisa ni murebe ima dore tike y'indege nk'iyi wabonye umunsi ya Imana yamuhaga benze yakoze ikiganiro uko ntacyo ayifite ayifite buraye ariko wakoze kiriya kiganiro abantu bantera amabuye sibyo abantu bantera amabuye nuko mutabaza ati ikindi cyakabiri mutabazi niba mukurikira ibyo muvuga avuga mutabaza afite ubwenge afite ubwenge yize mu ishuri yarize rwose mu muhanga no mu ishuri nukurikirana amateka abantu biganye na mutabazi bati mutabaza ubwenge yari afite ubwenge kuva muri primaire ngo kuzamuka kugera arangije kabiri mutabazi nkuko abyivugira ngo ni generali hari yo nyine nuko abyivugira ngo ni generali mutabaza afite impano yo kubwiriza afite impano yo kuvuga kandi nubwo abantu bakora commentaire jo muri se ntiwamureba ari mu giterane ari mu giterane igitarama muri gusheni twaramubonye ari kubwiriza mu giterane muri gusheni nese ubu ntari mu gihugu cyo hanze ntiyagiye mu ivuga butumwa afite impano n'umuhamagaro neze sanguri no kubireba rwose ari kubwiriza no mu cyongereza none se atabwiriza ntakizi ntakizi arakize arakindusha ntabwo navuga nk'icyamutabazi yarakize arakize n'umwe mu bahanga muri urwo rurimi ni n'umwe mu bantu bafite ishyaka ntabwo rondigera numva umuntu ari gusakuza kuri YouTube vati mutabazi yantuye mu cyaha cy'ubusambanyi ati mutabazi yantwariye umugore mutabazi yaranyibye mutabazi yarantutse mutabazi yabaye mu nzu yanjye yanga kunyishyura ibyo ntabiri kuri YouTube mutabazi ni yubahwe n'umukozi w'Imana kubabwira abantu ngo nimugurishe ibibanza muzane mushyikira abakozi b'Imana ibyo ni ntumwa zarabivugaga nicyo cyatumye na Neya na Safira bagurisha ubutaka bwabo hanyuma bazanira Petero nubwo bagabanyijeho ndetse banagabanyijeho ku butaka bagabanyijeho bapfira imbere ya Petero insengero zubase za DPR mu Rwanda izangirikani izaye izabadivanist iza restoration church izaza unite zubaswe mu bwitange bw'abakristo bagurishije ibibanza bagurishije amamodoka bagurishije amamoto bagurishije ibyo batunze mu nzu bakoze ku makonte yabo bubakira Imana ibyo yavuze rero ntacyo bitwaye yavugaga ibiri ibyo byanditswe muri bibiri ahubwo hari uburyo umuntu avuga ibintu nyine akabivuga mu myaka ye ya gisore umvise mu maraso ye ya gisore yabivuga akabivugana n'imbaraga n'amasantima menshi noneho ugasanga ntibisonywe neza ntibisonywe neza nyeka nkabiriya mutabazi yavuze ari nka twani Rutayisire wabivuze cyangwa aposto masasu cyangwa se wenda abo baminyone cyane cyangwa bariya ba apotere bariya ba aposto navuze ba aposto babasaza ba musenyeri ba antibishop babasaza akabivuga mu ijwi ryiza rituje ati mwaba kristo kuki mujya kurira serena twebwe abashumba tutarahajya yo ahubwo amateraniro yagomba kurangira bagakora urutonde ati mubyeyi tuzagutwara mubyeyi tuzagutara ariko rero kari yarakavuza amaze kukavuga akubitaho nakandi ka gisore mu mbaraga za gisore n'ishyaka ryinshi ati nk'ibihumbi ijana twebwe turabirya tukarara tubimaze ubundi mutabazi rwose mutabazi afite ishyaka avuga amagambo kumva afite ifuhe ryo gukunda igihugu ryo gukunda igihugu kumva afite ifuhe ryo gukunda igihugu mutabazi aravuga kumva afite ifuhe ryo gukunda abakozi b'Imana no kubashyigikira ati mugomba gutera imbere mutabazi nawe ari mu nzira yo gutera imbere niyo mpamvu iyo yabonye benzi avuga ati Imana yampaye benzi niyo mpamvu avuga ati ahubwo ni mu mituro reka mbabwize ukuri mutabazi naza uzampamagare nanjye nzamuhituro Imana igumu. Njemeye ahari nanjye nzamuhituro niyumva n'iki kiganiro nzamuhituro. Oh. Si ibyo amagambo nzamuhituro kuko abantu baramwatatse ngo yavuze ituro ngo yavuze amaturo. Ahubwo abantu bakunda Apotre Joseph. Mutabazi mu musupporting, mutabazi nta bugome buri muri we, mutabazi ni umuntu uraho. Yego. Uraho.
nanashimira umushumba aba yamutumiye Nairobi umushumba aba niba ari Nairobi niba ari South Africa niba ari Burayi niba ari sinzi neza igihugu ari musina ngombwa tukivuge azakivugira sibyo umushumba aba yamutumiye mu gihugu yaba ari micyari cyo cyose nahabwe umugisha mutabazi nange namutumira nka muhi cyumweru wakwerekeye afite inyigisho z'icyumweru ari kubwiriza arabwiriza akazamura abantu mu kwizera akigisha abantu gukora buri muntu wese akava mu rusengero akura amaboko mu mifuka kandi nange inyigisho zanjye n'ibiganiro byanjye birambwirana ngo idigiri mini dig gukira ninona kujya gushaka akazi ninona gukura amaboko mu mifuka ninona kufata ibyemezo byo gutangira amakampani nange narabishoboye namwe ni mu bishobore kandi nicyo cyerekezo cy'igihugu cyacu ha ngo kwigira ni mwige mwireme mwimishinga umusinya kwa president wa republika atangira kujya ajya mu ngando z'abanyeshuri asoza ingando akabwi ati nubwo mwashoje ingando nk'abantu murangije université nk'abantu cyangwa se ari mu ntore sibyo ha ababwira ati mwebwe mugomba guhaguruka nimwe rubyiruko mushobora gukoresha amaboko yanyu buriya yabaga babwira ngo ayidigire mini dig eh gukora ni nonaha diplome ntabwo mugiye kuzigira gute ntabwo mugiye kuzibika ni mwihangira imirimo ni hama kampani yatangiye mu gihugu ashishikariza amabanki ati nimufasha abantu bahanga imirimo twubaka igihugu n'ese sibyo mutabazi abwira abantu yako eh kurwanya mutabazi waguruka rwanya mutabazi abashaka views bari abahanuzi bajya guhanura bagasenya bari abajya hari bagatukana bari abajya hari ugasanga umuntu araza ari kuvuga Joseph ari kuvuga mutabazi n'ibindi nubuswa n'ubujiji hanyuma se aba bakunda ibiganiro byacu banabikurikira buko ubone umubare mwinshi utanyurwa batanyuzwe n'ibi bintu mutabazi yavuze byatewe n'iki kubera iki nyine ubona bafite uburakari kubw'amagambo mutabazi yakoresha avuga bino bintu ubuna abantu bafite ibikomere bafite ibikomere iyo ukoze kugikomere rero umuntu ararira abantu bafite ibikomere ba giye bakomerekera mu nsengero noneho hakaza nibikomere bijyanye n'amaturo basa nk'abantu benshi batuye imana barangije bararambirwa bumva ku imana idakora niyo mpamvu rero ibintu byose nubivuga nujya kuvuga ukavuga kubijyanye n'amaturo haraza kuboneka ku matezi bago ni bya bisambo bigaragara yuko abantu babaye nk'abarambirwa gutanga amaturo abandi baragwa mu bijyanye n'ibyo cyangwa se bahura n'abandi bantu babesikoro barabiba cyangwa bakora ibidakwiriye mu bijyanye n'amaturo noneho rero wavuga ibintu bijyanye n'amaturo abantu ntibumve ko ari ibyanditswe byera ahubwo bagasakuza bahunga ibyo kabiri hari inyigisho z'ubuyobe zatambutse kuri YouTube zibuza abantu gutanga icyacumi zibuza abantu gutura zerekana kw'amaturo abantu bakagombye kuyafashisha abakene atari ngombwa ko abantu batura amaturo mu rusengero icyo nacyo mpamya ko gishobora kubitera ariko umuntu wese uzajya kuri YouTube cyangwa agahagara mu rusengero abuza abantu gutanga amaturo azaba ari umukozi wa Satani azaba ari gusenya ubwami bw'Imana ari umukozi wa Satani abana mubona kumbuga bakora komanteri ku maturo bashishikariza abantu kudatanga amaturo bashishikariza abantu kudakora ibikorwa byo mu rusengero bariya ni abakozi ba Satani Satani ari kubacamo kuko yewe niga inyigisho z'umubatizo n'izi ngingo zigera mu munani n'izi somo ry'umwuka wera niga agakiza niga umubatizo icyo ari cyo nigirindi somo bavuga ngo umukristo n'imirimo umukristo n'imirimo arimo gutanga icyacumi arimo gusura abarwayi gutanga icyacumi gutanga amaturo gufasha inyubako gusurana harimo ibintu byinshi kandi byanditse berekana muri hari igitabo bigishirizamo inyigisho z'umubatizo nabwo ndi kwibuka neza uwacyanditse ariko hari n'igitabo kivuga ngo hari ibitabo abantu bashobora kwifashisha muri za library harimo ibiganza bisenga harimo ndumva harimo n'igitabo cyanditse n'antwani rutayisire abantu bifashisha mu kwigisha umubatizo n'ibindi bigiye bitandukanye ibyo bitabo abantu bakwiriye kujya kubireba bisobanura ibintu bijyanye n'amaturo neza buryo umukirisa atanga amaturo imirongo ibivuga byafasha abantu kurwanya inyigisho z'ubuyobe zibuza abakristo gutanga amaturo twa Aburahamu yahaye amaturo muri Sedeki birakomeza nanjye ndacyatanga amaturo
na bishop na poso bibiri mutegeka gutanga amaturo. Umuntu rero ubuza abantu gutanga amaturo numukozi wa satani. Ariko gutanga nabyo ni ugutanga ugatanga ufite ubwenge. Ntibivuga ngo ugurisha inzu yawe uje kurara hanze ngo wayitanze mu rusengero. Ibintu byose biyoborwa n'umwuka wera, kandi iyo umuntu afite umwuka wera aba afite ubwenge. Reka nsoreze kuri iki ngiki. Ndibuka hari amakuru nagiye mbona ni bamwe mu bantu bawe ba hafi bavuga yuko hari ibikoresho bikomeye cyane by'amamiliyoni n'amamiliyoni wavanye hanze kugira ngo uze kure televiziyo uhe abanyarwanda kazi ugire nawe umusanzu utanga mu bijyanye na broadcasting muri kino gihugu. Ariko nubundi nkomeza kubona bavuga yuko bya bintu bavugaga ayo makuru numvise ari ibihuha, nta televiziyo abandi bati ni televiziyo zabari ya mbere mu gihugu, abandi bati n'ubuteka mutwe ni ibikoresho bya rugagi avuga yuko ari ibye, nta televiziyo ihari. Dusoreza kuri iki ngiki. Haba ari abari mu Rwanda n'abari mu mahanga barabizi ko twashinze televiziyo yitwa Yongwe TV. Hanyuma baranazi ko twagiye muri Asia, muri Dubai, turanahatinda tuhamara iminsi myinshi. Twari twagiye kugura ibyuma. Tufite ibyuma twaguze Dubai, tufite n'ibyuma twaguze mu Budage. Ibyuma twaguze Dubai n'ibyo twaguze mu Budage. Ntabwo rero giyewe Paulo yaravuze ngo nkiri nk'umwana, navugaga nk'umwana, ariko maze gukura nkora mvuga nk'umuntu mukuru. None se ubu kuko umuntu yavuze nzana amafagitire naguriyeho ibyuma na deduane abantu bahungabana kuko nanjye iyo ndebye ibyuma naguze n'amafaranga nashoye. Ndashimira abanteye inkunga bari mu migabane itandukanye. Ndashimira na madamu wanjye wemeye ko dufata muri bimwe dutunze kugira ngo dushinge televiziyo. Twaguze ibyuma rero byiza, tunategura ahantu heza ho gukorera. Kabiri, televiziyo ntabwo ari ibintu ukora uwo munsi. Si ibintu ukora uwo munsi. Habanza gutunganya ho gukorera, ukubaka za studio ugatunganya, ukajya ku minara ugakora za installation ugatunganya amakontara, ukinjira muri ministeri ugasaba dokima. None se ubu mfate license nyerekane kugira ngo barebe ibyo naba ndi gukora nk'umwana. Mfate se amafagitire nyashyire hariya. Ntabwo ari Yongwe ko Yongwe TV abantu bavuza amagambo menshi. Ikindi kiyikurikiye baraza kuvuga ngo iki. Natangaje muri uyu mwaka ko nzarucinga ibintu bine bifatika. Ari byo navuze ko nzarucinga Yongwe TV. Navuze ko nzarucinga Yongwe Hotel. Harimo navuze ko nzarucinga Yongwe Coffee. Navuze ko nzarucinga n'urusengero rwa Horebu. Ibyo Imana izabikora. Nta muntu n'umwe ukomeye duhagararanye. Umugani w'abanyarwanda bangu uhagarakiye n'ingwe aravoma. Je mpagarikiwe n'intare yo mu muryango wa Yuda. Simba wa Bayuda, mufarume wa Farum, wabafarum, umwami w'abami, umukire uruta abandi bakire. Iyo niyo mana yanjye. Nimbwira ngo ni nature kandi bizabaho. I dig it mean dig. Ibyo mvuze biriho muri uyu mwaka. Kabiri bizagaragara. Ahubwo kuko abantu bazi Yongwe akenye abayeho nabi, asaba bitanu byo kurya, abwiriza mu muhanda adafite ni notation, bakaba bazi naho mvuka. Hari uko abanyarwanda bajya bangu idashingira byina gye, rero ndashinga nkabyina n'igisirimba nkakubita umugeri kuko Imana yanjye ari inyembaraga. Gatatu, abandi ko babikoze ntibavukiye amezi cyenda mu gihugu batanga ibyangombwa dokima, nabura dokima gute?
niwe ndi kubaza mu gihugu imana itanga amafaranga nabura amafaranga gute abantu nibatuze ndashimira imana ko hari abantu bamaze igihe kinini bahembwa bari mu kazi ka yongwe TV nubwo tutararocinga kandi bahembwa neza abastari bakomeye muri iki gihugu basabye akazi nibategereze ubu rero nitanye nayo bazabati buriya se bari abana zashobora kubahimba hari umuntu wanditse kuri commentary umunyamakuru yambajije ngo nzagura indege none hasaraba ngo nubwo yagura indege ntiyabona ya parking mbisomye ndaseka imana yaguha indege ukabura ya parking imana yaguha imodoka mu mujyi wa Kigali ukabura cyagice n'ikijana bakwishyuza cyangwa 200 Imana ni Imana iri karasi iri mu rwego rwo hejuru. Tugeze mu mavuta yo kwizera Imana mu rwego rwo hejuru. Tugeze mu mavuta yo kwataka ibintu bikomeye mu rwego rwo hejuru. Tugeze mu mavuta yo kurenga utugambo n'amagambo ahubwo tukataka kandi ni uburenganzira bwacu. Guhabwa umugisha ni bisabira uburenganzira ahubwo dufite uburenganzira bwo kwakira imigisha ibonekerwa muri Kristo Yesu gukora bigakunda ni tubisabira uburenganzira kuko Imana yabwiye Aburahamu turabo kwa Aburahamu ngo ibyo ngo nzaguhinda umugisha uzabasaba umugisha uzakwifuriza umugisha uzagira umugisha ibi rero niyo mavuta twasizwe y'ubukire n'iterambere mushumba ndagushimiye ku kiganiro cy'uyu munsi Nanjye reka kimira abanyumvise ariko ndanakirangiza nsenga Imana. Mbabwire ngo ayidigire imini dig. Abantu nibatake. Kuwizera Imana igaragara nk'iyo kwizerwa. Kukomeye Imana ikomera nk'u. Gusa umuntu ufite ibintu byawe ukora bikanga byiborutse. Cyangwa uzamuka ukongera ukamanuka. Nshaka ngo ukorere deliverance. Yego. Amavuta bayasaba hari amavuta. Umugisha bawusaba kumunyamugisha. Ha? Amahirwe bayasaba ku munyamahirwe kwizera uzasamurwa n'uwizera haleluya amen nibyo tushaka kwigisha abantu bikomeze bakomere bikomeze biyubake kandi bahagariye mu byanditswe byera badakora devoruse batava mu rusengero badasenya itorero kandi nanone imana niba hano umugisha mutanga n'imisoro ya leta kuko bya Kaisari mu bihe Kaisari n'iby'Imana mu bihe Imana nyagasani Imana iri mu ijuru mwizi najya Yesu Kristo wapfuye akazuka twavuza amagambo akomeye ku ngo kuri bene data batandukanye turasabye kugira ngo ukomeze ingo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu mahanga turi iminsi mibi satani yibasi ingo kugira ngo azisenya zikubite hasi turatura kuzamuka amahoro ubwumvikane hagati y'abagore n'abagabo turatura umwe mu bashakanye turasengera urubyiruko cyane nirutinye kuko haracyariho ibihumbi bitatu bitarapfukamira bayari abantu biyubakwe mu kizere kandi amagambo tuvuze abantu bagire confidence yo gukora no kuzamuka bahindura ubuzima bwabo uko bwije uko bukeye mu izina rya Yesu amen, amen. Reka tumushimire cyane rero aposo kwemera kuganira natwe nizere ko mwanyuzwe kandi mwaryohewe n'ikiganiro of course kasi episode that's my name kabu